abakunzi b'umusare live twizere ko muri ama Abakunzi b'umusare live twizere ko muri amahoro twizere ko mumeze neza haciye iminsi tutakora ibiganiro ariko ibi bimaze kuba too much maze kuba byinshi ku baturarwanda bamwe baribaza bati ni ibiki ariko ndeka turagerageza tubihuze n'ibimaze iminsi bivugwa si iminsi ahubwo n'amasaha mabizi ko mwumvishe aho yago acwana n'abitwa ba Irene muri ndahabi ndetse bikagira no kumoko aho yagarutse avuga ati muri ndahabi ni izina rya so wishe abantu arafunze ariko ibyo nabyo turabigarukaho niba ngombwa turashyira n'aka video ariko reka mpere kuri uyu mudamu kambanze mbasuza aho muri hose abantu bari badukurikiye bari mu Rwanda abantu badukurikiye bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda ibwo tamasimbi umuntu wese umva ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa se ufite application ishobora gukora translate akumva ururimi turi kuvugiramo tuguhaye ikaze ahanga ni ku Musare Live ahanga ni YouTube channel ivuga amakuru afite ahuriye nibibera mu Rwanda afite ahuriye nibikorwa ndimwe na imwe tukanyuzamo tugashaka n'abavuga butumwa abahanuzi tukabazana tukabashyira kuri kamera tukabakaganiriza abantu bumva ururimi rw'ikinyarwanda. Uyu mudamu mubona uri gusenya ni inzu ye mbere ya byose mwabonye kaditangira video ndaje ndashyiraho yose murayibona murumva naye magambo ari kuvuga naho muri bumenye ko mu Rwanda ikintu kitwa ubumwe ubwiyunge cyongeye gusubira inyuma cyongeye kuba agaterera nzamba cyongeye kuba umugani uyu mudamu inzu ari gusenya niye ari ku buryo ari kuyisenyamo nabyo ntabwo bisobanutse afite umugabo wayibagamo bivugwa ko amishyura ku itariki 9 ariko nta kwezi nk'uko amakuru avaho atuye ntabwo
uwo mugabo yari yanze kwishyura inzu inzirishiye nta nubwo ikibazo ari ubwishyu bw'inzu ahubwo ikibazo gishingiye ku byitwa amoko ibyitwa amoko nimvuga amoko nago ari bya bindi byitwa abakono abanyiginya gutyo oya namoko amwe u Rwanda rwaciye ariko hari umuntu mukuru wavuze ejo bundi ati nubwo byacitse ndi ku mitima y'abanyarwanda biracyarimo ndetse nabwo bimeze nabi ni amoko byitwa abatwa abahutu abatutsi gutyo ngira ngo mbere mwabonye nasaga yose imaze iminsi bahumu hanze akabunyamakuru witwa Nyarwaya Innocent cyangwa se Yago atangaza ko hari abamuhize bikaba ngombwa katoroka igihugu nabyo byari bifite aho bihuriye n'amoko ngira ngo mwabonye aho avuga ati jihadi papa wawe ni ikingiki yishe abantu jenoside yakorewe abatutsi ni cyo gituma mu ngendaho arongera agaruka kuwitwa Irene muri ndahabi so yishe abantu si mu bana nagi hari n'amagrupe nagiye mbonamo bamwe babyemeza avuga ati koko muri ndabi ntiyikoza se bati se yarafunzwe anafunguwe ntibongera kumwikoza hari aho akora akazi gikondo kagahetse sinshaka kukavuga ariko ndashaka kugaruka ku kintu cyitwa amoko byose mfite umwanya uhagije byose ndabivuga ndanyuzamo n'amavideo ngo muri ndahabi ati ise wa muri ndahabi Irene nyiri MI Empire cyangwa se MI ha YouTube channel ise yitwaga muri ndahabi bivugwa ko nkuko yaga bivuga ati yakoze genocide ubwo biragenda byototera kuri ya moko ubuhutu bututsi ntago none ahubwo abakuze bo barimo barasaza basa nk'abagira ubwenge bakabireka ahubwo young generation abazamuka bo akaba ari nabo bantu no bagumya bimaze kuba too much ngira ngo mwabonye inkuru twakuzangaha utatigana twakuranye na Antoine Rutayisire pastor ushobora kumanuka yo wakibona ngira ngo nimeze nkanashize agaruka ku bintu by'amoko uburyo no gushyingirana kw'abantu bisigaye bigoye ubwoko umwe budashyingira ubundi mwakati ndi umuhutu sinashyingiranwa n'umututsi ndati ndi umututsi sinashyingiranwa n'umuhutu ndi bimaze kuba too much cyangwa se banashyingiranwa bikagira naho bamwe bicana ngira ngo mwaryiye mubibona mwagiye mubibona ko muri ibi biganiro yago yakoze byahise bigaragaza indorerwamo ya young generation cyangwa se uru rubyiruko rufite bishobora no kubyara ikindi kintu kirenze icyabaye mu gihe cy'1994 hano mu Rwanda kugiye wenda ndagenda subiramo ibyo yagiye avuga si muri ndahabi gusa yagarutse kuri jihad avuga ko jihad se yishe abantu avugaruka kuwitwa Emmy Nyawe umwana w'umuhungu ukora ku Dynamic Show nawe ko ise yishe abantu ndetse agashaka no kumutema ati iyo DNA ibarimo cyangwa se iyo gukora amaraso bibarimo ariko tabizi ko icyaha ari gatozi turizi ko icyaha ari gatozi atari ko iso abwira iminyawe ati nawe yashatse kukwica arongera agaruka kuri DJ Brian nawe abivuga ko nguko ndetse agaruka no kumunitswa Decate avuga ko Decate ariwe Hitimana avuga ko ise abo bose ari abana b'abahutu ntago duca kure tuvuga ko ari abana babo mu kiganiro cyamaze hafi amasaha abiri ni ukuvuga ko yagarukaga kuri ibyo bintu avuga ati Decate wowe mu gihe cyo kwibuka ntabwo ujya postinga ngira ngo iyo video wanayibonye ntabwo ujya postinga ati mwagiye Bugande gukora ibitaramo ati ibyo muri byo turabizi hari abandi nabo bakavuga bati nge ndi umunyarwanda nge ndi imfura nge ndi iki niba nta gihindutse ngo leta ibijyemo birimo
byari gisasu. Aba ni ababa bashoboye kuvuga, hari abatavuga. Ngira ngo muribuka uwitwa Karegeya Omari, kora ufite ikitangazamakuru akoraho cyitwa Karegeyake, n'ahandi ajya atanga ubusesenguzi hatandukanye. Bagiye bamugarukaho bagendeye ku byasesengura, bakavuga bati uyu ni ikitso, ati nguyu afite imyumvire ya parmehutu stile. Hagarukamo ikintu cy'amoko. Niba nta gihindutse, murabona nk'uyu mugore wasenyaga inzu arasenya inzu, amakuru yizewe nuko uwayibagamo n'uwo mugore ngo bapfa ikibazo cy'amoko. Arimo ayisenya, umugabo yagerageje kuza afata video, arimo amufata video. Muze kukareba neza mwitonze, nko ku masegonda ya 40 ahari yafashaka video na telefoni uwasenyaga inzu, aramuhindukirana n'ipiki aramwirukankana hafi kuyimukubita. This is too much. Hafi kuyimukubita, ariko kubw'amahirwe ntago yayimukubise, agumya asenya inzu yiyubatiye. Kugeza aho usenya inzu wiyubatiye, si ushaka kibamo umuntu umudahuje ubwoko. Kugeraho ngira ngo mwarabyumvishe, umuhungu witwa Etienne Peacemaker, ari we witwa Punditi ku mbuga nkoranyambaga, yagiye ajyanye na Kasuku kumuha kwa Yago. Punditi byaravuzwe ko yahakubitiwe. Mwagiye mwumva ama interview yagiye akorwa, Yago aravuze ati ni pigme. Pigme ni ukuvuga n'abantu basigazwe inyuma n'amateka, cyangwa se ukaba wavuga batwa. Mumbare gukoresha izo mvugo, ariko ndashaka namwe mubirebe, mutajyana ugutwika, mutajyana showbiz, mutavuga n'iki. Ibi bintu bifite ikibatsi kandi kitari cyiza, gishobora gutwika u Rwanda nanone kirimo kuzamuka kubajeni bato. Pundit arakubitwa, kuko na Pundit nawe bivugwa ko afite ibyo yarajyanye yo ku meza Yago ariraho. Ni ibintu biteye ubwoba, ni ibintu RIB cyangwa se ababishinzwe cyangwa ashinzwe ubumwe n'ubwiyunge, aho kugira ngo nyine banabafunge, bakongera ubukangurambaga bwo kongera ikintu cyitwa Ndi Umunyarwanda. Kubura umuntu ntacyo bivuze, kubura umututsi ntacyo bivuze, kubura umutwa ntacyo bivuze, kuko ntawitamo uko ahavuka, ntawitamo uko avuka, nta bose bava amaraso amwe, ntawuva amaraso y'umuntu mweru, ntawuva amaraso y'umukara, bose ni amaraso asa ibara rimwe. Niho byatangiriye mbere ya Jenoside. Sindi mukuru ndetse nta n'iyo nzi, ariko nagiye numva byaratangiye gutya, aho bafataga abana bigaga za aho zari kaminuza i Butare, kaminuza nkuru y'igihugu cy'u Rwanda i Butare, bakababuza kujya murodi kuriramo ngo n'ubwoko runaka, bakabatanga nk'ibyitso. Hari naho hari akavideo kajya gasimba cyane ku mbuga nkoranyambaga, aho umuhungu bari bamuzirikiye inyuma bavuga ati wowe umututsi uraza gupfa, akavuga ati ntacyo bimbwiye kuba ndi bupfe. Tugiye kumva Muzehe Mpyisi wa Imana imuhe kuruhuka neza mu mahoro, aho yavuze ati ndashimana ko navutse ndi iki, ngo yajyaga bishima Imana. Ibi bintu bimaze gufata indi ntera, ni nayo mpamvu nabonye ino video umuntu ayimpaye ati ndabona umaze iminsi nta kintu uvuga kuri isaga y'aba y'uru rubyiruko, akandi ari generasiyo yawe. Nari naratinye kugira icyo nyivugaho, bimaze kuba too much. Ariko aho mboneye uyu mudamu uri gusenya inzu, ntago nawe ari mukuru, nawe ni urubyiruko, nawe ni umuntu wa nyuma waciye ubwenge nyuma ya Jenoside, ukibaza ntabwo yari ariho Jenoside ibaho. Ariko ikintu gihari, birasa nkaho inzika yavuye mu bantu bakuru ikajya mu bato, wenda bakuru bagiye bavuga ati ibi si tubishoboye, reka tubishyire mu bana bacu, aho hari inzangano mu ba
mu banyamakuru, hari inzangano mu bahanzi, hari inzangano mu baturage, uyu ni umuturage usanzwe, hari inzangano mu inzangano mu gihugu, usanga abantu banganye bitewe n'amoko agatinya kubivuga, ariko bamwe baka aba aho Twitter yaziye ex biroroshye kubona imitekerereze y'umuntu. Ngira ngo mwabonye witwa umuntu ukwesha Twitter witwa niba gitifu niba rinde, ibintu apostinga ni ibintu by'umwanda. Mumbare kuvuga gutyo, wenda arimo abamukurikiye abamukunda, ariko ni umwanda. Murazi neza uwitwa ni inkuru twakoze irahangaha, uwitwa HD Bibio Sheja Sandrine, byabaye ibintu bikomeye kugeza aho bagiye gucekinga amoko y'ababyeyi ba HD, bakavuga bati HD abyarwa na se w'umututsi nyina w'umuhutukazi, bakabigira gutyo. Ati niyo mpamvu atazamuwe, umuntu akabivuga gutyo atazi ko ari nabyo. Abandi nabo bagaca mu magroupe bakavuga ati se ubundi Sheja we ni iki ko nyina nawe ari umuhutukazi, nubwo atajya abivuga. Ni ibintu biteye ubwoba, ni ibintu biteye ubwoba. Kuko iki kiganiro si ugushaka views, no, iki kiganiro nkikoze kugira ngo niba gifite aho cyagera kure hashoboka, ababishinzwe niba bakongeraho itorero ry'igihugu, bagahera kuri abastari, bagahera ku bantu bafite bavuga ariko ijyana abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga, ndakonje bagasubira mu itorero, umuntu akiga kumenya ko umuntu wese ari nkundi. Niba bitangiye kugeraho umuntu bashobora kumutuma umusatsi w'umuntu bwana nyarwaya inosa yago, bafashe umwana witwa Patrick ngo bamutuma umusatsi we na n'umwenda w'imbere kunze kwitwa boxer ngo bajye kumuroga, yageze anavuga ngo nahunze agatsiko. Kandi urebye ku gatsiko kabo bantu avuga Guaranero akavuga ati njyewe mukuru wanjye yaje mu yarwaniye igihugu, data yakoreye igihugu, mama yarakibyariye, atabandi bandwanya bo ababyeyi babo babaraze kwica. Ntiyerura avuga ati muri ibi ariko ukumva aho ashaka kuganisha, arababaye nawe n'urundi ruhande narwo rurababaye. Ntago bizarangira, umuntu ntago nkayire cyangwa se undi nawe yavugwa kuriya, nawe afite ibindi abitse. Ejo ntuzumva ngo umuntu yishe undi. Nahoze ndeba nawe nibinkundira binkundiye aka kavido naza nawe kugashyiramo, wenda nkarekera kuvuga nkaza kugashyiramo. Umuhanzikazi witwa Nisa avuga ko ibi mwagiye mubona abahanzi bapfa ku itariki 17 buri gihe hihishemo ikintu cyo kwicisha bagenzi babo. Ni showbiz yabaye umwanda, ni showbiz irimo ubugome, ni showbiz yamaze kugira ubugome burenze ubw'abagande muri showbiz yabo. Turibuka myaka yashize twabaseka tutazi ko byagera inaha, showbiz yawo ubwo uwitwa Radio umusore w'ibigango amuteruraga akakubita hasi umutwe ugasubira mu gihimba, bakamujyana kwa muganga ari muri koma agapfa. Ntabwo akibagirwa K47 nawe wishwe nabi ari bakiri bato bagifite uburyo basavinga igihugu cyabo. Ntabwo ushobora kwibagirwa Eddy Kenzo ivangurwa yakorewe, bivugwa ko nyina ari umunyarwanda, saruka bari wankore hariya kugeza aho byamusenyeye urugo rwe rwa mbere. Mbibutsa ko bagiye kubana minister atariwe babanaga mbere, biramusenyera bigera hatoro kajya muri Afrika y'Epfo ahunga kwicwa, gusa nyuma aza kugaruka. Ariko ubu ngubu ni umuntu urinzwe bikomeye n'ama bodyguard. Niki muramwibuka Lagadi ibyamubayeho ageze Jinja? Ni ibintu twabonaga biri i Bugande bitazagira mu gihugu cy'u Rwanda, ariko how come bigera mu Rwanda? Wakinjirira ugasanga the Ben na Melody ikintu bari gupfa bimaze kugera no mu rwego habamo iby'amoko.
bintu bimaze kuba too much, bimaze kuba too much. Gusa ku bayobora itorero ry'igihugu ku bwa Rucagwa wabonaga ko hariho rwose abantu bari batangiye kwiyumvamo wazana n'iby'amoko, umuntu akavuga ati ibyo bintu ubirekere ni umwanda w'abakuze. Ariko ubu ngubu sinzi no mu bajya mu matorero baravayo bavuga ati waduhaye itorero ni iki n'iki. Ni ibintu bizamura ivangura, kandi ivangura uko rizamuka niko hazamuka ikintu cyitwa munyangire, munyangire gakora agatsiko, ibyo yago yisa agatsiko, ako gatsiko kagakora abagizi ba nabi, abagizi ba nabi bagira nabi nyine bakica. Ntidukeneye gusubira mu bihe bibi twavuyemo. Nshimira cyane witwa Gisa n'intwari Lamek, umwana w'umusore ubona wafashe icyemezo nyacyemezo agakora space kuri Twitter. Nje nari nyirimo narayumvaga ibyaberagamo yafashe, murabizi ko habayesaga mumbabarira ndabivuga wenda ku bantu babona ibintu biri kuvugwa bataza aho biva, bataza aho bigana, ibibazo byabaye hagati witwa Godfather witwa Yago bikajya naho Yago avuga ati uri umugogo ndakiti nawe uri umuko nyine, kugeraho byabaye bisa nk'ironda karere bikava bisa nk'ironda bwoko. Gisa nk'intwari umujeni ikintu yakoze ni byiza, yakoze space y'amasaha anarengaho arabunga agerageza gukora ikintu abakagikoze batakoze arabunga. Bavuga ati ntidukeneye ayo ma space yo kuvuga moko y'abantu, ntidukeneye ayo ma space yo kuza gushaka guhirikira abandi imisozi, izo nzangano ntituzikeneye. Birangira witwa Godfather asabye imbabazi ku mugaragaro, birangira witwa Yago nawe asabye imbabazi kubo yavuze. Ndetse niba mwibuka neza uretse ko Sabewe nta kintu ajya avuga, ariko birana byo ababishinzwe akwiriye kureba impamvu atavugwa. Agiye mu ma cases menshi yo gusenya ingo, agiye muri cases zo kuba ariwe wavuze ngo mutanteze umukonyi navuga Yago, agiye muri cases zo kuba amazina yahindura atari murundi Saba, afite andi mazina yise kugira ngo yisanishe ngo nabariho yiyite murungi hafi umushobora kumva ko ari miriganda afite amazina kahindura, kugeza naho bivugwa ko ni too much, ntago twabijya mu bya murumuna w'icyamwishe n'iki byose. Ariko ibyo byose ni ibintu bigaragara ko biri gufata indi ntera kandi mbi ikabije. Iki kiganiro kibaye kugira ngo niba hari ufite ubushobozi bwo kugira icyakorwa cyo gukurikirana hafi iyi generation, hashobora gututumba ikintu kirenze icyabaye 1994 1994, ubwo inzira karengane z'abatutsi zirenga miliyoni zavutswaga ubuzima, abandi bagasigwa ari imfubyi, abandi bagasenyerwa, abandi bagahunga kube bazira ko ari abatutsi, bazira ubwoko bwabo, bazira cyangwa se imitekerereze yabo. Ibi ngibi turabyamaganye, ubishinzwe ababishinzwe bagira icyo bakora. Nicyo ni cyiza yuko twabyize umuyoboro nk'uyu wa YouTube channel. Ntabwo umuntu wese apfa kubyuka ngo agire YouTube channel ishobora gukurikiranwa n'abantu 10,000, 10,000, 10,000 n'umugisha. Ugiye no kuyigura amafaranga wayigura arahenze, ntabwo ari amafaranga yabonwa n'umuntu wese. Ntabwo dushobora kubona ibintu nk'ibi biba ngo twicare turebere, turashyira umusada ku buryo n'umuntu ntavati nashyizeho umusada. Musada wanjye ni ukwerekana cyangwa se kwerekana abajene ibintu bapfa, akenshi n'amoko, akenshi n'amashyara, ariko ashingiye ku moko, ashingiye ku moko, ashingiye ku moko. Reka tubashimiye cyane abakurikiye kino kiganiro. Iyi ni Umusare Life, nge wabibagezagaho nitwa Gakwaya. Imana ibarinde kandi bagire neza, muhaye muronke mu byo mu byose, muvane imyanda mu mitwe abayifite. Ubwoko ntacyo bivuze, kuburi iki ntacyo bivuze, icyo bifi igifite icyo bivuze ni ukuzana ifunguro ku meza, ugatunga umuryango wawe nawe ukitunga.